Kw'izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Inema y'Umwami wacu Yesu Kristu n'urukundo rw'Imana Data n'ubusabane kuri Roho Mutagatifu bihorane namwe. Bakristu bavandimwe, Kristu Yesu akuzwe. Dushimire Nyagasani uduhaye iyi nema n'umwanya wo kongera guterana mu izina rye nk'umuryango w'Abakristu, duhimbaza icyumweru cya kabiri cya Advent cy'umwaka wa liturujia C. Muri iki gitambo cy'Ukaristiya dusabe Nyagasani kumenya gutegura neza amayira ye, kugira ngo Nyagasani adufashe atengamaze amayira ye mu mitima yacu no mu buzima bwacu. Gutunganya amayira ya Nyagasani ni ukugendera mu butungane no kugerageza kubaho mu budahemuka mu mubano wacu n'Imana no mu mubano wacu na bagenzi bacu, cyane cyane tuba abantu juste, abantu bubaha abandi kandi abantu batarenganya abandi. Muri iki gitambo cy'Ukaristiya rero dutangiyemo icyumweru cya kabiri cya Advent, kugira ngo Kiliziya idufashe kuzirikana ko turi mu rugendo rutuganisha kuri Noheli. Ducana itara rya kabiri rya Advent ritwibutsa ko tumaze icyumweru muri urwo rugendo, kandi ko dutangiye icyumweru cya kabiri kugira ngo turusheho kwitegura. Iki cyumweru gikunda kwitwa icyumweru cya Yohani Umubatiza. Yohani wabanjirije Yezu atwigisha ko dukwiye guhinduka tukakira batisimu yo kwicuza ibyaha. Dutangire rero iki gitambo cy'Ukaristiya natwe twanga ibyaha byacu, kugira ngo dushobore kumva ijambo ry'Imana no gutura Nyagasani iki gitambo dufite umutima usukuye. Dusabe. Mana ishobora byose kandi igira impuhwe, imirimo dukora kuri iyi si ntureke itudindiza. Mu rugendo rwacu dusanganira umwana wawe, ahubwo ubuhanga bukomoka mu ijuru butuyobore mu nzira iduhuza na Kristu umukiza wacu. We mubana mugategekana mu bumwe bwa Roho Mutagatifu, uko ibihe bihora bisimburana iteka. Amen. Isomo rya mbere turarisanga mu muhanuzi Baruki, igice cya 5 kuva ku murongo wa 1 kugera ku wa 9. Yerusalemu, iyambura ikanzu yawe y'ububabare n'agahinda, ngaho ambara uburanga bw'ikuzo ry'Imana, uzabuhorane itera igishahuro cy'ubutungane uhawe n'Imana, utamirize mu mutwe ikamba ry'ikuzo ry'Uhoraho. Kuko Imana ishaka kugaragariza uburanga bwawe ibihugu byose biri munsi y'ijuru, bityo ikazakwita iri zina ritazazimangana ngo mahoro y'ubutabera na kuzo ry'ubusabiranire Mana. Yerusalemu, haguruka ujya ahirengeye, werekeze amaso mu burasirazuba, itegereza abana bawe bakoranyijwe n'ijambo rya Nyir'ubutagatifu, kuva mu burengerazuba kugera mu burasirazuba. Baje baririmba ko Imana yabibutse,
bari basohotse mu marembo yawe ku maguru bashushubikanyijwe n'abanzi, none Imana ibakugaruriye mu ikuzo nk'abahetswe mu ngobyi ya cyami. Kuko rero Imana yiyemeje gusiza imisozi miremire kimwe n'utununga twahozeho kuva kera, imikokwe igasibwa kugira ngo hose haringanire, maze Isirayeli ikigendera mu mudendezo imurikiwe n'ikuzo ry'Imana. Amashyamba n'ibiti byose bizahumura neza, bizugamisha Isirayeli mu gicucu cyabyo, ku buryo bw'itegeko ry'Imana. Kuko yo ubwayo izayobora Isirayeli mu byishimo, ikayiganisha mu rumuri rw'ikuzo ryayo, ikarangwa n'imbabazi n'ubutungane bituruka nyine ku Mana. Bakristo bavandimwe, mwakire ijambo ry'Imana. Isomo rya kabiri murabisanga mu Abanyafilipi mu gice cya mbere ku murongo wa 4 kugeza ku wa 6 n'umurongo wa 8 kugeza ku murongo wa 11. Buri gihe mbasabira mwese nishimye, kubera uruhare mwagize mu kwamamaza inkuru nziza kuva ku munsi wa mbere kugeza ubu. Sinshidikanya rero ko Imana yabatangiyemo uwo murimo mwiza izanawukomeza kugeza ku munsi Yezu Kristo azaziraho. Koko ndabakunda n'umutima wanjye wose, wuzuye urukundo rwa Yezu Kristo. Imana ubwayo nyitanzeho umugabo. Icyo mbasabira rero ni uko urukundo rwanyu rwakomeza kwiyongera mu bwenge no mu bumenyi bwose, kugira ngo mushobore guhitamo ibitunganye, bityo muzabe abaziranenge n'indahemuka kugera ku munsi wa Kristo, maze muzere imbuto z'ubutungane zituruka kuri Kristo, zigahesha Imana ikuzo n'ishimwe. Abakristo bavandimwe, mwakire ijambo ry'Imana. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo yo mu Ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Luka. Nuko mu mwaka wa 15 w'ingoma ya Tiberi Kayizari, igihe Ponsiyo Pilato yatwaraga Yudeya, Herodi nawe atwara Galileya, murumuna we Filipo atwara igihugu cya Itureya n'icya Tirakoniti, na Lizaniya atwara Abireni, Ana na Kayifa ari abahereza bitambo bakuru. Ijambo ry'Imana ribwirwa Yohani mwene Zakariya ari mu butayu. Aherako agenda akarere kose ka Yorodani, yigisha ko abantu bagomba kwisubiraho bakabatizwa kugira ngo bagirirwe imbabazi z'ibyaha byabo, nk'uko byanditswe mu gitabo cy'ibyavuzwe na Izayi umuhanuzi, ngo n'ijwi ry'uvugira mu butayu aranguruye ati, nimutegure inzira za Nyagasani, muringanize aho azanyura. Imanga yose yuzuzwe, umusozi wose n'akanunga bisizwe, ahantu hagoramye hagororwe, n'inzira z'urubuye zitungane, maze umuntu wese azabone umukiro uturutse ku Mana. Iyo ni Ivanjiri ntagatifu. Uragasingizwa Kristo.
n'imbaraga zaryo mu bikorwa byacu rituyobore. Alleluia, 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 alleluia. Imana se wa Yesu Kristu, muriro utuye imitima yacu. Alleluia, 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 alleluia. Bakristo bavandimwe, Kristo Yezu akuzwe. Nk'uko twatangiye iki gitambo cy'Ukarisitiya tubizirikanaho, turahimbaza icyumweru cya gatatu, icyumweru cya kabiri nako cya Advent. Mumbabarire ndananiwe, ejo nagiye mu misa ya nimugoroba turi kumwe na Musenyeri wa Liege, tugira umunsi mukuru n'abazungu, turangiza dutinze cyane. Mu gitondo nasomye misa ebyiri, mu kanya umubyeyi tuzanye iyo atampa umuneke ndiye hari nari kugwa mu nzira, ariko umuntu akavuga ati kominote zacu zigomba gushyigikirwa, tugasenga kuko nabyo bifitiye akamaro ubuzima bwacu. Bakristo bavandimwe, turi guhimbaza icyumweru cya kabiri cya Advent. Nk'uko twatangiye igitambo cy'Ukarisitiya tubizirikanaho, turasaba Nyagasani ngo adufashe gutegura inzira za Nyagasani, kuko Nyagasani ari bugufi. Tuzi indirimbo nyinshi zibidufashamo, duhere kuri izi ndirimbo zose tumaze kuririmba. Kandi muri uko kwitegura Nyagasani, tugasaba Nyagasani Yezu uza mu buzima bwacu, aje kudukiza, aje kutuvura, atuzaniye amahoro, ubuzima n'ibyishimo, kugira nyine ngo dutegure inzira tubashe kumwakira. Bavandimwe, mu isomo rya mbere ryavuye mu gitabo cy'umuhanuzi Baruki, twumvise ukuntu umuhanuzi ahanurira umuryango wa Isirayeli, ahanurira nako Yeruzalemu. Abayisirayeli bari barajyanywe mu bunyago i Babiloni kubera bemeraga ko umuryango w'Imana wari warakoze ibyaha byinshi, bakabona ko Imana yabahanye. Noneho ariko akabahanurira, ahanurira Yeruzalemu ko abana bayo bazagaruka bitewe n'akaboko k'Imana, ashaka kwerekana ko mu kugarukira Imana no mu kugira ngo umuryango w'Imana ugire amahoro, Imana ariyo ibifitemo uruhare runini. Akavuga ati, Yeruzalemu, iyambure ikanzu yawe y'ububabare n'agahinda, ngaho ambara ikanzu y'uburanga bw'ikuzo ry'Imana, uzabuhorane. Itera igishura cy'ubutungane uhawe n'Imana, utamirize mu mutwe ikamba ry'ikuzo ry'Uhoraho, kuko Imana ishaka kugaragariza uburanga bwawe ibihugu byose biri munsi y'ijuru, bityo ikazakwita izina rya mahoro y'ubutabera na kuzo ry'ubusabanyiramana. Mu Kinyarwanda, ijambo ubutungane n'ijambo ubutabera dukunda kuyatandukanya, kandi ubundi yagombye kuvuga ikintu kimwe, la justice. Hano umuhanuzi arahanurira Yeruzalemu ko la justice divine, ubutungane bw'Imana aribwo buzatuma basubira iwabo, kandi ari nabwo buzatuma nabo ubwabo basabanira Imana, ngo bazitwa mahoro y'ubutabera, ngo nakuzo ry'ubusabanyiramana. Ubutungane n'ubusabanyiramana, la justice et la piété, nk'ibintu bikwiye kudufasha kugira ngo twitegure Nyagasani. N'ubundi ni ingabire za Nyagasani, ariko nibyo bikwiye kudufasha kugira ngo twitegure Nyagasani. Umuhanuzi Baruki agakomeza abwira Yeruzalemu ibintu byinshi biri mu mvugo shusho, ngo haguruka ujya hirengeye, werekeze amaso yawe mu burasirazuba, witegereze ureba abana bawe bakoranyijwe n'ijambo rya Nyir'ubutagatifu, kuva mu burengerazuba kugera mu burasirazuba, baje baririmba ko Imana yabibutse. Kristo Yezu akuzwe. Ni ijambo rya mizero. Igihe cya Advent ni igihe cyo kugira ngo abakristo dusubirane amizero ya gikristo, amizero yo kwizera ko Imana ishobora kudufasha umukiro kandi wuzuye ugashoboka. Ngo
baririmba ko Imana yabibutse, ngo basohotse mu marembo, ngo bari basohotse mu marembo yawe ku maguru, bashushubikanyijwe n'abanzi, none Imana ibakugaruriye mu ikuzo nk'abahetswe mu ngobyi ya cyangwa. Kuri twebwe duteraniye hano hari twavuga ngo ni un rêve irréalisable, ni inzozi zidashoboka, kubera ko c'est notre vie. Basohotse mu marembo yawe ku maguru bashushubikanyijwe n'abanzi, none kubera ijambo rya Nyagasani, kubera ukuboko kuhoraho, ngo Nyagasani abakugaruriye mu ikuzo bahetswe mu ngobyi nk'abahetswe mu ngobyi ya cyami. Koko rero Imana yiyemeje gusiza imisozi miremire kimwe n'utununga twahozeho kuva kera, imikokwe igasibwa kugira ngo hose haringanire, maze Isirayeli ikagendera mu mudendezo imurikiwe n'ikuzo ry'Imana. Kristo Yesu akuzwe. Sinzi niba muri kumva aya mashusho mvugo umuhanuzi akoresha kugira ngo Nyagasani ahure n'umuryango we ubeho mu mahoro, mu byishimo. La défaite de l'humiliation de la défaite bari barabonye kubera ibyaha byabo, ibyo byose bisimburwa n'umunezero. Ngo Imana yiyemeje gusiza imisozi miremire n'utununga twahozeho. Abantu bo mu Rwanda bakuru mwari muzi ibirunga, ikirunga kigasizwa ku buryo ushobora kuhagenda harambuye gutya nka hano mu Buholandi. Ngo imikokwe igasibwa kugira ngo hose haringanire. Kristo Yesu akuzwe. Kuringanira wana ni ikintu gikomeye. Hari umuntu wigeze kwamagana ngo yari afite politike yo kuringaniza abantu. Burya kuringaniza abantu benshi barabikinisha, ariko burya ni ikintu gikomeye. Abantu bagomba kuringanira. Donc Nyagasani yifuza ko imikokwe isibwa. Imikokwe akenshi ikunda gusembolize, ikunda gushushanya na faiblesse, intege nke zacu n'ibyaha byacu, ariko n'utununga natwo tukagira gute, natwo tukamanuka, ibintu bikabona kugira gute, bikaringanira. Utununga muri Bibiliya dukunda gusemboliza, donc le symbole y'ubwirasi n'ubwibone, l'orgueil. Abantu orgueil bacisha makeya, abantu bare banyabyaha bare bafite n'ibibazo bazamurwe, noneho abantu bose baringanira. Ninuze nicyo Imana ikoresha, ngo hanyuma noneho ngo Isirayeli ibone kugendera mu mudendezo imurikiwe n'ikuzo ry'Imana. Ngo kubera ko Imana ubwayo izayobora Isirayeli mu byishimo, ikayiganisha mu rumuri rw'ikuzo ryayo, Isirayeli karangwa n'imbabazi n'ubutungane bituruka nyine ku Mana, tukarangwa na miséricorde et la justice bituruka ku Mana. Nasomye misa ebyiri z'abazungu uyu munsi mu paruwasi z'abazungu, ariko amasengesho les intentions bateguye zose zari ziri sur la justice sociale. Bari gusaba Nyagasani ngo ahereze abategetsi b'ibihugu, ahereze communauté chrétienne, ahereze abantu bose ko buri wese yagombye kugerageza kuba juste et droit, kugira ngo abantu bose babone ikibagomba. Bakristo bavandimwe, iyo turi kuvuga ngo dukwiye gutegura inzira z'Imana, cyangwa ngo Nyagasani azadufasha gutegura amayira ye, bivuga ko ahantu hose twifitemo ubwibone no kwikuza no kwiyemera, ko dukwiye kugira gute, ko dukwiye kwiga gucisha makeya. Aho dufite ibyaha n'intege nkeya, tugasaba Nyagasani ngo tuzamure, hanyuma tube abantu bari mu butungane, noneho tubone kugendera no mu mudendezo. Ariko ibyo ngibyo ntabwo tubisabwa twenyine buri muntu ku giti cye, dusabwa no kubiha abandi. Kristo Yesu akuzwe. Kubiha abandi bikunda kunanira abantu. Umuntu akifuza ko ibyo abandi bamugomba byose babimuha, ariko we akabuza abandi amahoro, akabuza abandi ibyishimo, akabuza abandi imishahara yabo, akabuza abandi umudendezo. Kwitegura igihe cya diveni, ngo ni igihe cyo gutunganya amayira ya Nyagasani, bitwibutsa ko buri muntu akwiye gukora examen de la conscience, ari mu rugo, ari mu kazi, ari n'ahandi. Nibyo bishobora gutuma na za societe na za communauté zacu zigenda neza. No mu Evanjiri ntagatifu nibyo Evanjiri ya Luka yasubiyemo. Luka atangira Evanjiri ye asobanura nako atangira uko Yohani Batista yamamaje ijambo ry'Imana, akavuga ngo mu gihe cy'abama n'aba ijambo ry'Imana ryageze kuri Yohani mwene Zakariya ari mu butayu, ngo agenda Yorodani yose yigisha abantu ko bagomba kwisubiraho bakabatizwa
kugira ngo bagirirwe imbabazi z'ibyaha. Il a annoncé le baptême pour la conversion et le pardon des péchés. ngo nk'uko byanditswe mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi nyine, ngo nijwi ry'uvugira mu butayu, ngo nimutegure inzira za Nyagasani muringanize aho azanyura. Kristo Yesu akuzwe. Twavugaga ko Nyagasani mu isomo rya mbere ni Nyagasani uvuga ngo ngiye kuza utusozi imisozi n'utununga mbimanure n'imikoko izamura. Mu ivanjiri Yohana aravuga ngo noneho ni twebwe tugomba kubikora. Kristo Yesu akuzwe, kugira ngo dutenga amazi aho Nyagasani azanyura. Mu bihugu by'iwacu muri Afurika murabizi, ndi kubisobanurira abazungu mu gitondo baraseka cyane. Kubabwira ni mwese uko muteraniye hano wasanga nta n'umwuzi ugeze abona bubaka umuhanda. Babona buri gihe bari kuvugurura imihanda, bari kongera wenda bagahindura akantu gatoya, ariko kubaka umuhanda ngo nimutegure inzira ya Nyagasani. Abantu bubatse umuhanda bagakura umuhanda i Kigali bakawugeza ku Gisenyi. Abantu bari bakuri icyo gihe iyo bari kubivuga umva ari ibitangaza. Ngo bazanaga intambwe bakamena imisozi bikanga bakajya gufata ahandi kugira ngo umuhanda uzaboneke. Iyo Yohana avuga ngo mutegure inzira ya Nyagasani kugira ngo mwakire umwami, ntabwo ari ibintu simple. Tuvuze ngo umusozi w'ubwibone no kwikuza kugabanya, ni icyaha abantu benshi cyatunaniye kukigabanya. Ariko ngo mutegure inzira ya Nyagasani muringanize ahazanyura. Ibintu twaba byitwa kuringaniza. Abantu benshi muri iyi si iki gihe ntibabikunda. Ejo hari kuba imyigaragambyo mu Bubiligi no mu Bufaransa kubera iki abaturage baravuga bati ntabwo turingani, turakora abandi bakanyunyuza, abatunyunyuza imitsi akaba ari nabo bagabanyiriza imisoro. Burya ni ibintu injuste. Ntabwo umukristo ashobora kubaho gutyo noneho ngo asenge, ngo uvuga ngo ndi gusenga ariko urenganya umukene, umuntu waje gukora iwawe agomba kubona umubyizi wo gutunga umugore n'abana, amafaranga ukayarya, warangiza ukavuga uti turi abakristo, ndetse ukanavuga uti ahubwo ibintu bimeze neza, amahoro arahari, wowe uri gusakuza ahubwo ucicika. Bakristo bavandimwe, ijambo ry'Imana buri gihe rigira incidence mu buzima bwacu. Mutegure inzira ya Nyagasani muringanize ahazanyura, imanga yose yuzuzwe, intege nke zacu n'ibyaha byacu nibyo bigaragaza imanga ziri mu buzima bwacu zuzuzwe, imisozi wose n'akanunga bisizwe. Ariko none aritwe turi kubikora, ahantu hagoramye hagororwe, n'inzira z'urubuye zitungane, maze umuntu wese azabone umukiro uturutse ku Mana. Bakristo bavandimwe, iyo turi mu gihe cya diveni cyangwa no mu bindi bihe bisanzwe, ari igihe ujya mu misa, buri gihe misa ikakwibutsa n'izindi misa wagiyemo. Iyi ngiyi nayo ni uko. Iriya ndirimbo ya tubabarire Nyagasani twaririmbye, Nyagasani, nayumvise bwa mbere ngeze mu seminari, ariko umuseminari wayitwigishije, twagiye mu seminari muri 97 intambara imeze nabi cyane. Umuseminari wayitwigishije tugiye muri vacances za mbere muri Noheli, turagaruka we ntiyagaruka baramwishe. Nitwaga Karenzi, umwana wari umukristo cyane. Iyo rero tuyiririmbye biributsa, ariko byahuye nuko uyu munsi ijambo ry'Imana risaba ngo dutegure inzira za Nyagasani tujye mu butabera. Niki dutekereza ni ya ndirimbo ya Karenzi iragarutse, Karenzi nta butabera yabonye, wenda Nyagasani azabumuha. Ariko nyine ni ibintu bikomeye mu buzima bwacu. Mutegure inzira za Nyagasani, ahantu hose hagoramye, ahantu harehare n'ahagufi byose biringanizwe kugira ngo tubashe kwakira umwami. Navugaga iby'iwacu muri Afurika. Muri Afurika hari igihe bavuga ngo perezida ngo azasura komine iyi, bigatuma aribwo batangira kubaka umuhanda. Ariko iyo bigenze gutya kenshi, perezida aravuga azahasura muri Afurika, bikaba byamara nk'imyaka 2 atari yajyaho kubera ko umuhanda adashobora kuhakandagira. Bakaba aribwo batangira kureba uburyo bagondagonda utuntu tw'uduhanda tw'ibitaka n'iki, ariko bigatwara akazi kenshi cyane n'abakozi benshi cyane. Yari kubaka umuhanda wa kaburimbo byo murabizi biravuna cyane. Ariko no mu buzima bwacu bitwibutse ko kugira ngo umuntu ave mu nzira mbi yongera asubire ku muhanda wa Nyagasani, bisaba courage, bigasaba perseverance, bigasaba humilité, bigasaba kwirenga, bigasaba ko umuntu nanone nyine imbaraga ze zose zikoresha. Tubisabirane rero, tubisabire n'ikoraniro ryacu. Ari nabyo Paulo mutagatifu atwigisha
ngo kugira ngo twitegure neza nyagasani Yezu uza mu buzima bwacu. Pawulo we akatwigisha ameze nk'uri kudusengera ngo ngewe mbasabira nishimye kubera uruhare mwagize mu kwamamaza inkuru nziza, ngo sinshidikanya ko Imana yabatangiyemo uwo murimo mwiza izawukomeza kugeza ku munsi nyagasani Yezu Kristo azaziraho. Ngo mbakunda n'umutima wanjye wose wuzuye urukundo ku bwa Kristo, Imana ubwayo nyitanzeho umugabo. Icyo mbasabira rero ni uko urukundo rwanyu rwakomeza kwiyongera mu bwenge no mu bumenyi bwose, kugira ngo mushobore guhitamo ibitunganye. Kristo Yezu akozwe. Ibitunganye ni ce qui est juste. Ce qui est juste. Abantu abakristo hari igihe bitugora kuvuga ce qui est juste, guhitamo ce qui est juste, gukora ce qui est juste, kubaho de façon juste. Ngo kugira ngo mushobore guhitamo ibitunganye, bityo muzabe abaziranenge n'indahemuka kugera ku munsi wa Kristo, maze muzere imbuto z'ubutungane zituruka kuri Kristo, zigahesha Imana ikuzo n'ishimwe. Bakristo bavandimwe, turi umuryango w'Imana uteranye mu izina rya Yezu Kristo. Dusabe nyagasani ingabire y'ubutungane, la justice. Tumusabe ingabire y'ubusabaniramana, la piété. Tumusabe ingabire y'amahoro n'ingabire y'ibyishimo, kugira ngo muri urugendo rwacu turimo tugana Noheli, nyagasani atube hafi, adufashe mu buzima bwacu no mu ngo zacu no muri kominote yacu, kugira ngo tuzahimbaze Noheli twaragarukiye Imana kandi turi mu mudendezo w'Imana. Nyagasani Yezu nabane namwe.